aravuga ibyo mu gihe uyu mu president gufata umwanzuro wo kubemerera kurasa ku Burusiya biri kumugora kubera igitutu cya Biden ubwongereza burabishaka buri committed cyane ariko Biden we yikanzemo mugani wa mwana afunze kandi niwe siwe boss umvise ugize ubwoba nje nuko noneho Johnson ushimirwa aho uje umva politiki ibera umukino uryoshye ari mu bari gushyira igitutu kuri boss ngo nimukore ibishoboka byose mureke uburusiya tuburase regardless ingaruka kuko ni tutaburasa mubaya sana bwo buzaturasa mubaya sana waba utekereza kubaka inzu nziza ikigali cyangwa handi mu Rwanda abantu benshi bari mu nzu mbi cyangwa baracyakodesha kuko batamenye ko hari abahanga babafasha kubaka kandi mu buryo buhendutse aba nkubwira ni Gema Engineering Services Company Limited batanga serivisi zirimo gukora plaza inzu bagushakira ibyangombwa byo kubaka bubaka inzu z'ubwoko bwose batanga ubujyanama mu myubakire batanga ubujyanama mu kugura ibibanza wanamenya ko iyo mugiranye amasezerano ko bazakubakira bakanagushakira ibyangombwa ugabanyirizwa 50% bahamagare cyangwa bandikire kuri 0788 77 46 87. Ndagusuhuje kandi ndakwifuriza amahoro amahirwe n'amafaranga nitwa Jean de Dieu Ntakirutimana ndi kumwe na Yves Nkuyemuruge ku muyoboro dusanzwe tuganiriraho amakuru yaba ari local yaba ari international byose amakuru turaganira hanga hapa kuba hari uwo muyoboro ni Nkuyemuruge Yves official tunabashimira umuryango mugari tumaze kugira 2053 deja nitwabyujuje tubashimira cyane rwose ni inshuti zacu nibashaka ko mu mwaka ushira dufite nibura 65 yego twatangiye twifuza ko no mwaka uzashira dufite 50 twabigezeho kare rero turashaka ko uyurangira dufite 65 ubwo nimba uri kureba utazi subscribing kandi ukabukunda ibintu byacu ngo nisinjye mbwira abantu ngo gusubscribing biba byiza nyine ubikoze ubikunda ariko niba ubikunda yego uba bitabikunda uhita umwanya usubscribing uyuzuri muri content uzabona ni iyingiyi ni iyingiyi ntabwo tuzahindura ariko niba yikunyura n'uburyo tuyikoramo subscribe umwaka ushire dufite 65 noneho utahabwo bizakurikiza uko umwaka urangiye ariko utaha Imana iturindiye ubuzima by'umwihariko ya maso 200 twabikora bizu uburyo bizagenda bikaba byakunda cyangwa tureke no kweminga high umwaka utaha tuzabone cya gihembo cy'ibihumbi 100 si nkuru mbi namenye ko ngo nta mafaranga giherekeza YouTube cyohereza na kamvirope karimo akantu kumbi ngo ni umudari kwa kundi wakinye birangira ariko nabyo si bibi ni message ya appreciation ntabwo twabura rwose kubashimira ibyo duhora tubifite ku mutima ariko no kubivuga ni byiza ndetse no mu kiganiro gikurikira turaza kubabwira uko bihagaze mu bijyanye na content abantu rwose ka hari ibintu bigiye kuza bindi byisumbuyeho mu byo mukiri kigana oye nta ni ibintu byari bisanzwe bigiye kubyuka urwandiko content yitwa urwandiko yagarutse guhera ku munsi wejo produit ya mbere y'urwandiko murayihabwa ku munsi wejo rwose yego n'urwandiko nandikiye nde guess what gusa ruri mu Rwanda rwa mbere dutangiye urwandiko narwandikiye perezida wa Burkina Faso Kapiteni Ibrahim Traore urwa kabiri ubanza ari urwo nandikiye umunyamakuru Toje Imanirakiza igihe yarafunguwe urwo nandikiye yago mu bihe bya album launch yiwe urwo nandikiye abakuru b'ibihugu bya East Africa abantu bati kucyubandikira ukazizana kuri YouTube mwese ko musomye za Paulo yandikiye abatesalonike n'abanyakorinto muri abaho ni mwabi Kigali mu Rwanda makanisa zari mu bandi 2000 Paulo yandikiraga abanyakorinto none mu musomere inyandiko ntage nzajye nzandikira abantu yego nzi basomere hano kandi ubwo nuzikunda unampa ibiraka bisa nkazo shimire n'abantu nahagaritse gukora i-content bagakomeza bakampa ibiraka byayo niyo mpamvu mbona ko muri umuryango rwose ari umuntu ushize nariyemo 200,000 kuri content ndabimushimira ni byiza n'uburyohe
ubwo nabandi bantu twari dufite projet twahagaritse nta rwitwazo nkifite yego ibintu byose turaza kubikora neza bijya ku murongo iyo content rero iragarukejo iyo rwose niba utarigeze uyikonsoma jya urebe izindi kwanza reka ngira iki kiganiro nyibutse tukigisohora dupininge mu rwandiko rw'umwe muzo twasohoye yego ubwo ku munsi wejo tera friend to tera friend yego muzazi kureba ngo urwandiko ruba rumeze rute ko nandikara ko nkozi baba muri wino mube mugesinga mubwire no rwandiko rwandikiwe nde turebe no twite tugaruka cyane tunibutsa abantu ko mu mpera z'uyu mwaka rwose nubundi hari igikorwa tuzagarukaho cyo turongera ku ki detaya mu cyo turatangira ku itariki ya mbere z'ukwa 10 kwa 10 tubabwira uko bimeze ko turifuza kugikora mu mpera z'ukwa 11 cyangwa mu ntangiriro turifuza kugikora mu mpera z'ukwa 11 aya mukwa 11 cyangwa mu mpera zako ntabwo ari byiza ko tuzajya mu wundi mwaka kitarabo rwose abantu tuzabibabwira neza mu buryo bwagutse ariko biracyahari gusa abo bantu badukurikira nabo ntabwo ari abantu babasanzwe buryo turabizi kandi ikoranabuhanga itumanaho ry'iyi minsi rirukanka cyane biragusaba gutunga computer buri gihe biragusaba ko ufite smartphone ariko na computer ifite ibintu byinshi cyane ikora smartphone dashobora gukora computer ni nziza twibutse abantu no mu buryo bwo kurengera amaso uje ntabwo computer zitungura umuriro ubi nk'urwa telefone zinaguha amahirwe yo gusoma ibintu ari binini kurenza telefone yego mu buryo bwo kurinda urutirigongo buriya computer wayikoresha wicaye mu buryo bu bwiza buboneye nk'uko kunicaye ubu nicaye mu buryo bwiza buboneye yego sibyo bidashobora abantu benshi abantu tunabibabwire mujye mubyitaho wicara ute abantu mutunga ikofi ntabwo ari byiza gushyira ikofi mu mufuka w'inyuma noneho nk'uko wicaye ubushobora no gutayipinga kuri computer bisobanuye ngo computer turazikeneye mu buzima ariko uretse kuba dukeneye computer tuzikeneye zitaduhenze kandi ari nziza sibyo tuzikeneye zidukorera akazi kacu aho kugira computer ukanda ushaka kudownloading ikintu ukabanza ukajya gusenga isengesho rya sasi tukajya na dushe ukaza ukanarya ugasanga ntikira ntabwo biragenda ngo processing oya espiteke rero nicyo cyayizanye bagufasha byose basange mu mugi ni impande ya parikingi ya BK nivo ya kabiri ya etage ihari cyangwa ubahamagare kuri 0788 86 25 48. Bahamagare cyangwa ubandikire. Igihugu cy'u Burusiya ndetse n'igihugu cya Iran bakomeje ubufatanye mu minsi yashize twabigarutseho ibijyanye no kohereza misile balistique zo mu bwoko bwa Pfaff Fath 360 hariya mu gihugu cy'u Burusiya ariko noneho ujye ukunda kubibabwira reka duhera aho ngaho ngo intambara igirwa na money media and military ni amafaranga itangazamakuru ndetse n'igisirikare mu buryo noneho ubwo bukomeye cyane n'igisirikare ariko n'ibindi biza biri aho ngaho hafi cyane birakorana ntabwo ububeshya kubera yuko nk'umuyobozi wa Mer Media Group ni ikigo cy'itangazamakuru cyegamiye kuri leta muri Iran yitwa Mohammad Mahdi Rahmati n'umuyobozi mukuru wa TAS ni ikigo cy'itangazamakuru cya leta mu Burusiya yitwa Andrei Kondrashov bashyize umukono ku masezerano y'ubufatanye mu mikoranire aho bazajya boroherezanya mu gukoresha bamwe inkuru z'abandi mu buryo bworoshye ni MOU irimo ibintu byinshi cyane ariko byose bishingiye ku mwuga bakora ibyo ngibyo nabyo ni ubufatanye ufite aho buhuriye cyane cyane n'iby'intambara nigeze kubabwira ngo Uburusiya muri no minsi n'abantu bakomeye cyane ku kintu cyitwa propaganda mu bintu bazonzeho uburengerazuba bw'isi bakomeye cyane kuri propaganda nabwo icyo gihe nabivuze ndi gukomoza ku bantu rimwe na rimwe bavuga ngo tubuhengamiraho kubwa nti ahubwo mbaye ndi umuntu uhengamira ku Burusiya propaganda nabaha ntimwazirokoka bazi ikintu cyitwa media kandi gitangaje bafite izo ngufu batavuga icyongereza
ariko baremeye bashobora mu bitangazamakuru bivuga icyongereza ariko barengaho bemvestisa mu bitangazamakuru byo mwisi yaho bafite bafite inyungu bidasaba ko mubivuga mu cyongereza cyangwa mu kirusiya ariko bya bino bivuga ijwi rya Amerika kwanze aba bo mu burengerazuba bw'isi barabidukora bakagira ngo ntitubizi ujye wumva nk'ijwi rya Amerika ry'ikinyarwanda yego n'ikirundi kinyarwanda kirundi ntabwo bamaze kuvuga incamake z'amakuru bakakubwira imigabo n'imigambi ya Leta Zunze Ubumwe za Amerika then so what nimba ari ishami ry'ikirundi n'ikinyarwanda kuki batatubwira iby'abarundi n'abanyarwanda ngo diverize kuba ibyo wabo nibyo abo rero icyo barakimenya mu kukimenya rero njye mbabwira uwitwa Evgeny Prigozhin nyakwigendera mushuti wa Putin uriya biri mu bintu yari azi cyane kandi atarize yego gushora mu bigo bya propaganda n'ibindi aha muri Afrika abarusiya bafite ibigo nk'ibyo muri za Cote d'Ivoire bishinzwe ibyo uretse none no kuvuga ngo ibigo bazi no kubyikorera bidasabye ibigo by'itangazamakuru sinoze ndi kugutera story yo muri Central Africa yego uko bapostingaga ku misoza yirengiye batukunywe icupa ry'inzoga y'abafaransa ya Mokaf Castel ubuteye inkunga ubuguzi imbundi za kurasa wakongera ukayinywa fata nk'urugero igihugu kiri mu bihe bibi hari abantu bitwaje intwaro bazonza abantu kajya uvuga uti yewe uko uguza avokariya ku muhanda ubuteye inkunga ejo bazakwica bavoka baziva icyo bari bari gukora ari nk'igitero kuri izo nganda z'abafaransa iyi MOU cyangwa se Memorandum of Understanding bakoranye n'ibitangazamakuru byo muri Iran ntabwo iza kubireba tasi ni igitangazamakuru gisa nk'aho kiri kontorore na leta y'Uburusiya kuko nyiracyo ni umusirikare ukiyoboye kandi uri potinga hafi yo kwa Putin ashyirwaho na Putin bagakora iyo MOU ijitere bagiye kujya bakubita umuntu mu buryo bumeze nka sinerije buriya kera bitangazamakuru byinshi leta zitaramenya uburyo ibitangazamakuru byinjiriraho kanabimanipira mu buryo bwiza byakoraga ibintu byitwa sinerije nko ku nkuru zicukumbuye ibyo bigabanya risk yo kuba abategetsi bazonga bikumvikana ari nk'ibitangazamakuru 10 cyangwa 30 biti saa saba z'amanywa ku cyumweru tuzasohorera rimwe urumva tuzasohorera rimwe inkuru zivuga ku kwicukumura twakoze ku bintu ibi n'ibi cyari kimwe kuri ubu abandi bagakora MOU zo zigamije kuvuga ngo hari amakuru mufite hariya dushobora kutagira umuntu mwebwe uwo ni uwacu nko mu Rwanda buriya hari ibitangazamakuru bikora muri ubwo buryo biba mu cyitwa RCN uzasanga inkuru nziza iri ku bica ikarongi abikibungo kuyumva ntibibagoye bica kuri radizo iri kubica igicumbi abimuhanga ntibibagoye bayumva kwishingira vice versa ibyo birasa nk'ibi ariko babikoze ryari rero ariyo mpamvu nkubwira ngo nibyo kuza gufasha muri ya propaganda nibyo kuza gufasha mu migabo n'imigambi y'Uburusiya n'imigabo n'imigambi ya Iran Iran n'umufatanya ibikorwa basanganywe mu by'igisirikare bahoze ubikomozaho ariko ubu mu Burusiya uze kureba hateraniye inama ya BRICS ariko ireba ibitangazamakuru gusa ibanjirije ya India BRICS hari India BRICS igomba kuba mu kwezi kwa 10 mu mpera ku itariki 2021 ni mu hagana mu mpera sibyo igomba kuba ejo bundi mu kwezi kwa 10 ni itariki 2022 yego ushize yabaye ngira ngo kuri 2022 kwa 8 bira South Africa mwaka ushize izabera ikazane abanyamakuru bagiyeyo nabikurikiye nijoro mbere yo kuryama bariyo bo mu bihugu byo muri BRICS n'ibishobora kuza kuba ibinyamuryango bya BRICS bimwe abanyamakuru baratumiwe abanyamakuru bagasubiza bati twe turi hano kugira ngo dufatanyirize hamwe kwiga uko twajya turwanyiriza hamwe fake news zibasira BRICS sibyo fake news zibasira abanyamuryango ba BRICS nama propaganda abashyira hasi izo harandi zava se hatari muri
Western countries. Yego. Ariyo abyita mu gifaransa oxida. Oxida yego. Abo rero kagira imana we bagiye kwiga ibyo niho abinkwakuze bahita batangira gukora ama MOU. Nibigutungure ari nanyishi zibazabereye hariya tukamenye kuko yo irafatika. Ubufatanye abantu barabufite mu mbunda. Abantu barabufite mu biryo. Sibyo? Abantu babugize no mwitangaza makuru. Abantu bavufite no muri diplomasi. Bavufite no mu mafaranga BRICS ni amafaranga. Abo nibo tuba twitaho buriye. Rero iyo Iran tuvuga na tasi muri BRICS birabareba. Iran is a new member ndetse biri confirmed perezida mushya wa Iran. Sibyo? Yego. Masoud Pezeshkian agomba kwitabira inama ya BRICS igomba kubera mu gihugu cy'u Burusiya. Haraho umva bitaniye se? Ya naho. Ehe. Nujya no kureba ayo masezerano ushobora gusanga asinyiwe ikazanye. Ibitangaza makuru bya leta muri Iran bitangaza ko perezida Masoud nk'uko ari bivuza azitabira inama ya BRICS iteganyijwe ikazanye mu Burusiya mu mpera z'ukwezi gutaha kwa 10. Ni byatangajwe na ambasaderi wa Iran hari i Moscow. Ariko igikomeye yavuzemo su kwitabira iyo nama gusa kubera ko ni n'umunyamuryango birumvikana, ariko ngo kwitabira iyo nama kimwe mu byabiteye mu byatumye ubushake buva bwinshi, kubera ko ubusanzwe muri iyo nama bashobora gutuma intumwa perezida w'igihugu akavuga ati minisitiri w'ubucuruzi n'inganda n'urugero nko mu Rwanda niko yitwa, ariko ahandi usanga ari minisitiri w'ubucuruzi n'ibindi cya minisitiri w'iterambere ry'ubushabitsi, usanga amazina ari menshi ariko yosaganisha ku bijyanye n'ubucuruzi, ariko iyo perezida burya yigiriyeyo biba ari ikintu kinini. Rero uyu ambasaderi wa Teherani i Moscow yavuze ko kimwe mu byabiteye ari ubushyamirane n'ibihugu byo mu burengerazuba bw'isi bushingiye kuri ubufatanye mu bya gisirikare hagati y'ibihugu byombi, ni ukuvuga igihugu cya Iran ndetse n'igihugu cy'u Burusiya. Uwo ambasaderi aravuga ibyo mu gihe havugwa nyine kohereza zira misiri navugaga za F-36 mu gihugu cy'u Burusiya kugira ngo zikoreshwe. Ubwo ndatekereza ko mu bintu bizaganirwa muri BRICS bizarenga ubucuruzi na perezida w'igihugu atuma, kuko aramutuma, ntabwo ntekereza ko ambasaderi ashobora kujya kuvuga ibintu nk'ibi ngibi ngo perezida azajyayo muri BRICS, kandi kimwe mu byatumye ajyayo ni ukubera ubushyamirane hagati y'ibihugu by'iburengerazuba nawe ufatanye mu bya gisirikare ngo abari kwivugira atatumwe na perezida. Perezida agatuma mbere ni ibiryo bavugaga mu kiganiro cy'ejo tugaruka kubya kubyo umuvugizi wungirije wa guverinoma y'u Rwanda yavuze. Ntekereza ko ushobora gusanga ari ukubwira abantu ngo mumenye ko ibintu by'ubucuruzi tuzabivuga, ariko muzibuke ko tugomba kurengaho. Perezida wa Iran yabivuze mbere aravuga ngo ibitumye nzigizira ubwanjye mu nama ya BRICS ikazanye nkizira sintange sintume intumwa, no kubera yuko ibihugu byo mu burengerazuba bw'isi bikomeje kunyataka kubera ubufatanye mfitanye na Moscow. No kubabwira ngo rero mu bintu tuzaganira mwibuke ko si iby'amafaranga gusa mu buryo bw'ubucuruzi n'ibi nabyo birimo. Hanyuma andi makuru umuntu atari uretse mbere yo kugenda. Yego. Jye ku kinyamakuru muri tariki 15. Jye ku kinyamakuru cyabongereza cyitwa The Sun. Yego. Hariho inkuru ifite umutwe ndi gushaka kukomplimentinga cyangwa kukuzuriza kuri ibyo wavugaga. Yeah. Ifite umutwe ivuga ngo Mark Almond, if Russia is turning Iran into a nuclear power, the chain reaction could engulf the world far beyond its borders. Urumva? Yego. Inkuru irakomeza ivuga iti uburengerazuba bufite ubwoba ko Iran yaba iri gukoza imitwe y'intoki ku ntwaro kirimbuzi ifashijwe n'u Burusiya. The worst fears Iran is on the verge of getting a workable nuclear weapon with Russia's help. Barakomeza. But for many years, Iran has been enriching uranium. It seems to have enough to make a nuclear warhead. Mu myaka myinshi, Iran yakomeje kwigwizaho uranium
birasa nkaho ubu ifite ihagije kugira ngo ibe yakora kirimbuzi. But it needs two other things to turn the uranium into a mega destructive nuclear weapon. But ariko iracyakeneye ibindi bintu bibiri kugira ngo none ibe yakora ino ntwaro isenya cyangwa se intwaro kirimbuzi. We know it has the missiles needed. Turabizi ko ifite misile nkenerwa zikenewe. It would take only one nuclear armed rocket to get through wreak havoc. Hakenewe gusa rokete imwe nuclear ibintu mu mvugo yihuta ibintu bikajya mu buryo. Aha. It sets off the nuclear explosion on target. Iyi ni nayo nyine ituma ryaturika nuclear uvuga uti ndarasa akaba ariho bijye. If the detonator doesn't work, they would be just tossing a ramp of radioactive rock at an enemy, polluting, not devastating. This is where Russian help could be decisive. But rwose icyo gituritsa detonator cyangwa imbarutso ibaye idakora byaba ari nko kwangiza kurekura urutare rw'imyuka yangiza ariko y'ubushyuhe bwinshi ku mwanzi kirere kikandura ariko ntabwo byasenya cyane. Aho niho rero ngo Burusiya buri gufashiriza. Russia has been making nuclear weapons since 1949, but Iran has yet to test a nuclear warhead. But Uburusiya bwahereye mu gihumbi kimwe 1949 bukora intwaro kirimbuzi, ariko Iran ntirakora igerageza. The West and Israel could detect the earthquake set off by underground nuclear explosion. Russia, like America, has mastered the technology to test nuclear warheads without an explosion, which would alert the world. Harimo akantu hano. Shemani, shimwe inkuru nengiye kuyireka numvaga ibyo nashakaga kukubwira byarangiye. Ni ukuvuga ngo Iran uzi ko mu buryo bw'umushuro nyinshi bagiye begera iz'intwaro Isiraheli ikazisenya igasenya proje. Ubushize Isiraheli ijya kugaba ibitero Ifuhasani, uzi ko hariho kandi gace kegera Ifuhasani mbari kazadi nimbari nibajye ukuntu kitwa gafite izina ko ririmo za bivugwa ko ariho hari intwaro proje y'intwaro kirimbuzi ya Iran ifatika muri cya gitero cya Isiraheli. Nacyo ni cyagize ku ntego. Abanya Iran baravugaga ngo imishinga nk'iyo tuyifite henshi mwanasebye ntacyo mwari gukora. No bakavuga ngo Isiraheli na Amerika bafite ubushobozi bwo kuba bakumva imitingito y'izo ngufu ni creyeri niba ziri gukoreshwa munsi bakazisensinga. Uri korana wangarira gatsindwa uziko inzovu ishobora kumva umutingito uri munsi cyane iyo ikoresheje ibirenge. Hari inyamaswa ziba zifite ubwo bushobozi sensitivity. Aba rero bafite sensors zibafasha. Ariko ngo Abarusiya n'Abanyamerika bo bafite uburyo babikora bagakora intwaro kirimbuzi bakayitunganyiriza hirya iyo ntiyirirwe rwose isakuza bakanagerageza ntawe babujije ibitotsi. Batahwa naho naho Uburusiya buri gufasha Iran. Yego. But if Russia is sharing nuclear secrets with Iran in return for conventional missiles for Putin's attack on Ukraine, Iran could have working nuclear weapons within Mars. But nimba Uburusiya buri kubasangiza ayo magambo ayo mabanga mu gihe cy'amezi make rwose Iran yabigufitiye ku ntwaro kirimbuzi. Doing that would break UN sanctions, but Putin has already shown contempt for them by doing arms deals with North Korea. But ibyo ngibyo bishobora gutuma urona ishyiraho ibihano, ariko Putin nta kibazo afite yaragiye abisuzugura ndetse yabyerekanye akorana deal z'intwaro n'igihugu cya Korea ya Ruguru. Russia's willingness to cooperate with rogue states like Iran and North Korea makes the risk of Iran going nuclear by early 2025 lies alarmingly. Ugati ubushake bw'u Rusiya bwo gukorana n'ibi bihugu bimeze nko byatawe mu kato birimo Korea ya Ruguru na Irani biratuma biri kare cyane muri 2025 Irani zabifite intwaro kirimbuzi. While the West deters over aid to give Ukraine to defend itself,
Russia is helping Iran speed towards having its own bomb. Ti mu gihe abo mu burengerazuba bagenda biguru ntege mu gufasha Ukraine kubona intwaro, Urusiya bwo buri kwiruka kibuno mpamaguru bufasha abanzi babo kubona abanzi babo baba mu burengerazuba bw'isi. Yego. Shifting the world's attention to the Middle East from Ukraine suits Putin, but this isn't a game of work a more. Icyongereza cyanjye aho kirahashiriye akakawaka moro ni igitero ngabweho. Ntako nibishobora gutuma bakura imboni kuri Ukraine bakajya mu burasirazuba bwo hagati. If Russia is turning Iran into a nuclear power, the chain reaction could engulf the world far beyond its borders. Ingaruka zava muri ibyo rero n'urukurikirane bishobora kugera kure ahatifuzwa. Yego. Warubihereye kukuba navugaga ko nari mbihereye kucyo waruvuze ko perezida Masoud Pezeshkian yateguje abantu icyo bashobora yabateguje ko iby'ubukungu ari byo, ariko ko bashobora no kuba barengaho kuko abo mu burengerazuba bw'isi bakomeje kubasomborutse. Yego. No, nabireba nuko nifuza ko wenda twaza kubigiramo ikiganiro kihariye. Ndakubwiza ukuri ko Iran imaze iminsi iha abambari bayo intwaro ziteye ubwoba. Ubu tuvugana abahautis barashe muri kilometero 200,000 uvuye aho barasiye naho barashe muri Israel intwaro bakoresheje misile bahawe hypersonic bahawe na Iran. No kuvuga ngo Iran iri guprove isi wrong, kubwira iti rwose mwadusonjesha kubindi, mwatuvuga nabi mu bitangazamakuru, twajya kubasubiza tukaganzwa n'ijwi rigera kure rya Desani, BBC, The Telegraph, CNN, TV5 Monde, Le Fi, Wall Street Journal, Politico n'ibindi. Murakarambana n'ibitangazamakuru byanyu. Aho turarutsindwa. Ariko rumwe mu ngamba mutazadushoboraho, mwatubuje kurema ibiryo, imbunda twaraziremye tuzifite ku bwinshi. Hypersonic, abahuthis bafite intwaro ziri hypersonic cyane. n'umutwe witwaje intwaro ze buriya. Uriya mutwe ni uwa Iran erega n'ubwo bo muri Yemen. Iran yawushinze cyangwa uteye inkunga ngo ujye ubafasha guhashya Arabia Saudite. Ariko na Israel amemuta. Katuze kubishyira mu kiganiro kwacyo. Duherutse no kujya mu burasirazuba mu burasirazuba bwa gatatu ngo turebe. Tushobora kuza ko ariko hypersonic ni nubango bifite aho bihuriye ni byose birimo sonic. Yego. Babireberwa ku muvuduko w'ijwi. Ni inshuro at least 5 ku muvuduko. Babibara mu byo bita Mach. Niba ari Mach sinzi uko babisoma. Ariko babibara mu byo bita Mach. MACH Mach 5 iyi intwaro iri hypersonic ibigenda ku muvuduko ukubiye nibura inshuro 5 wijwe. Yego. Bitandukanye na supersonic cyane rwose. Yego, hypersonic yo ibirenze supersonic. So wewe ni supersonic ariko waruvuze hypersonic wowe. Iyo barashishije ni supersonic. Super. Okay. Ubwo rarumva ko niyo mpamvu nari nikanze kuba intwaro iri supersonic ni bisobanuye ibindi. Hanyuma rero mu yandi makuru nabonye kuri X cyangwa se icyo bita kera bitaga Twitter mu minsi itari myinshize ibarirwa nko muri 3-4 nibwo Dmitry Medvedev ni umuyobozi wungirije w'akanama k'umutekano mu Burusiya. Iyo uvuze Medvedev utabanje ko yahoze ari perezida banumva ibindi byo bazuga burungoye yahoze ari perezida w'igihugu cy'u Burusiya. Kuri ubu ngubu ni umuyobozi wungirije w'akanama k'umutekano mu Burusiya, nako Shoigu abereye sekretari SG. Aherutse kwandika kuri urwo rubuga nkoranyambaga nari mvuze, avuga ati umunyamabanga w'ububanyi n'amahanga w'Ubwongereza David Lammy yasezeranyije Ukraine kuyiba hafi, kuyitera inkunga mu gihe cy'imyaka 100. Ashyiraho point 1 ati mbere na mbere he is lying. Icyambere arababeshya. Icya kabiri wanyemereye buri ngingo twayitwara ukora. Aha, yego, tutabivanga.
ariki cyakabiri cyavuga birahura dushatse byo tweta tuzuhuza ko hari harahita avuga ko no muri iyo myaka ijana Ukraine itazabasha basi no kubaho kimwe cyakanye cy'iyo myaka ijana. So called Ukraine will not last a quarter of that time. Nibura kimwe cyakanye cy'iyo myaka. It's a so-called Ukraine. Sibyo bagasiga suspense akavuga kantu kamwe akigenda uwe icyangombwa aba babwira abagenzi be bababumva bahita babyumva ivanjira bwiriza barayizi be politisi yabandi nabo niko babavuga sibyo hakaba abandi tubyihingamo kugira kandi ubumba mbibiyemo nkagira gutya nkaba ndi kwinanura bakagira ngo nokugira ukundi yego akaba abandi natwe tuzaho tukigira inzobere kagira ese yaragiye kuvuga biriye tukabyegereza umutima tubituganira gutyo tununguranemo banana kwibyemo nyine tubivurizemo ndabibona miki kuvuga ngo arabeshya ni impinduka zishobora kuba n'ibyo asezeranya bikaba bidashoboka harimo igihe kirekire imyaka ijana haba hahindutse ibintu byinshi ku rwego kubisezeranya ngo bizaba imyaka ijana yaba ari nko kubibwira abantu hari na shuwa niba n'ishyaka rye rizaba rigifite imbaraga reka tubarira abantu mu buryo bworoshye yego mu gihumbi kimwe magana cyenda na cumi na kane isi yari mu ntambara ya mbere y'isi sibyo uyu munsi hashize imyaka ijana na cumi intambara ya mbere y'isi ibaye yego si igihe cyegeranye n'iryo sezerano ry'abo mu Bwongereza batanga uyu mushuti wawe David ukuriye diplomasi y'Abongereza David Lyndon Lamy Rami uhereye icyo gihe ibyabaye habayeho League of Nation ubu yabaye amateka hari Loni sibyo yego habayeho intambara ya kabiri y'isi yose sibyo yararangiye habayeho intambara y'ubutita ubwo ndi kureba ku makimbirane manini anareba aba bose nta iyo nayo yararangiye none twagarutse mu zindi ntambara zishingiye kuri iyo ntambara y'ubutita muri iyo myaka ijana gusa ishize kwanze ntidushaka twirebere intambara ya kabiri y'isi yose nta myaka ijana irashira ibayeho yego simvuze ubwigenge bwabaye n'ibindi ibintu bifitanye isano n'ibyo imyaka ijana myinshi yabahindutse byinshi iyo mvugo rero bwayo gusezeranya abantu ngo imyaka ijana iyo Ukraine mu myaka ijana nta bwigenge yari ifite mu myaka ijana ishize uyu munsi irawufite none you get my point I'm getting you mu myaka ijana ishize iyo Ukraine nta bwigenge yari ifite irabubona none n'ubu yarabwambuwe yego none akabisobanura mu buryo bwiza bundi burenze bukwereka icyo Uburusiya buvuga icyo simbitindaho yego the so called Ukraine kuvuga ngo iyo Ukraine muvuga ishobora no kutarenza icyo kimwe cya kane cy'ikinyejana ibyo mbibonamo ubundi buryo wibuka ko uyu mugabo uvuga ibi ngibi yabaye perezida 2008-2012 Medvedev wibuka ko muri 2021 mbere y'umwaka ngo atangize intambara ya Ukraine perezida Putin yavuze yuko ajya nifuza kandi hari igihe bizabaho ko Uburusiya buzasubirana imipaka bwari bufite muri 1991 sibyo yego uwabashije kuzana imipaka muri 1991 gusubira kuyo muri 30 biramugoye yabashije kubikora biri no mu bintu bitera ubwoba mu burengerazuba bw'iserega iyo basaba ngo nimukubite Putin bafite ubwoba ko Putin ari Hitler ruvuguruye mu kutabatinya ko Hitler rega ubundi habanje umuntu witwa Napoleon Napoleon ntabwo mwari kumukanyisha ngo ngo tukurakariye turi ibihugu 19 ngo 2024 then so what kandi mfite igisirikare gihagije ngo mbasekure kandi nibyo nakoraga nari nzi ko buri barakaze n'ubundi nta makuru mpamvu muri kumwe then so what ahubwo murahari nze duhure dusekurane kandi yarabasekuye Napoleon abamugoye n'abarusiya
niyo mpamvu Ufaransa bwano nahangaho ubona umurusiya goya Ufaransa kenshi hariyo hariyo nzika yo kwa Napoleon hari nzika yo mu ntambara ya kabiri y'isi yuko nibo Hitler yati kaguye umurusiya arangije abari ugera ku ntsinzi sibyo noneho ukajya kureba umurusiya ari mu bafashije ibihugu bya Afrika mu kubona kitwa ubwigenge gato byagize bikagera inaha muri ino ntambara umurusiya arabahombeje biteye ubwoba in and out muri Afrika ibihugu arabiteturuye arabibambuye umufaransa we mu bantu cyamutiza imbaraga ibi bintu abandi bajya gusaba uburenganzira Amerika ngo mwatubabariye tugakubita umuntu we ntabwo yabisaba wamuha imbaraga kizera ati umuntu namujifura ntaribi umuntu yakubitwa kawo bitatu ku busa half time ntabwo umufaransa yamworohera ntibyakunda birakomeza none uyu mugabo ngo iyo Ukraine ntizabigihari icyo gihe sibyo point ya kabiri twajya ni point ya kabiri iyo nkayigarura ku yandi magambo yabanjirije aya kuvuga ngo Ukraine izaba ngo ni melting point niki a giant melting spot sibyo tuzayishwanyura ku meritinga twaravuze tuzayishongesha ni kefaksiyo bazayikorera ni bimwe twigaga muri changement d'état de la matière yego bazayikorera ni kefaksiyo hari melting point na freezing point hari wadufashije muri commentaire atubwira ati kujya kugira ngo habe melting point ya steel ya steel y'icyuma ni degré celsius ibihumbi no ni igihumbi na magana yego icyo nacyo ntabwo abantu bagomba kugishyira kure sibyo yego abantu nimba icyo bataza kugishyira kure rwose ko bishoboka ko nyine baba barayatse ubusugire byarashyizeho batekereza uko kuri muri yo Kiev batekereza no kwigarurira Ukraine ikaba iri atashe ku Burusiya nimvuga irimo ibintu byinshi cyane biri complementary ari nayo mpamvu ntibigutungure cyatatu n'icyakane cyatanu bifitanye isano dukomeze kuri point ya gatatu akavuga ati the island called Britain is likely to sink in the next few years ati ikirwa cyitwa Ubwongereza birashoboka cyane ko kizaroma mu myaka mike iri imbere niyo point ya nyuma rekanyisoze ati our hypersonic missiles will help if necessary agashyiraho ka emoji abakoresha imbuga nkoranyambaga cyane bazi emoji cyari cyo ni agasura ku garagara nk'aho ari ku muntu bakoze none bakashyiraho nibarira nibaseka nibarira nibaseka niba yishimye niba afite seseme n'ibindi nk'ibyo ngibyo agashyiraho rero gasa nako ni nk'ako kunyega kano ati misile zacu ziri hypersonic zigenda ku muvuduko uko byijwe ni buri inshuro eshanu zizafasha muri icyo gikorwa cyo kuruhama kwa Britain iyi island nibiba ngombwa ubanza shimangira ari kubabwira iyo Ubwongereza nibwo yavugaga Ubwongereza nibwo avugaga yego avuga ati dufite missile hypersonic zihuta inshuro eshanu plus ukubye umuvuduko w'ijwi zizadufasha mu gutuma ubwo Bwongereza bubasezeranya ibyo mu bihe bya vuba bushobora kuba nabwo buri munsi y'amazi Ubwongereza buzengurutswe n'amazi yego buri no mu byatumye Ubwongereza buri mu bihugu bifite igisirikare cyo mu mazi gikomeye sibyo yego buzengurutswe n'amazi umugabo akavuga ngo we will sink them n'ukuburuha sink ntabwo ari ukuruha bisanzwe ko umuntu agwa mu mazi n'ukwibira n'ukumanuka n'ukurengerwa buzabwa arengewe n'amazi ni nko kuvuga ngo Ubwongereza nibiba ngombwa tuzaburasaho intwaro kirimbuzi nicyo avuga mu yandi magambo ubwo ndi kwigira inzobere nibiba ngombwa tuzaburasaho kirimbuzi yego dusubira inyuma cyakira ibikubiye muri unthinkable operation wibuka ko ya operation iri unthinkable y'Abarusiya yaje kuba rikti ari yo kurimbura imigi
yo mu burengerazuba bw'isi bahereye kuri Londres na Paris. Ni kikwereka ngo babantu hari ibintu biza tukavuga ngo yengo namakuru ngo yabaye riti ngo kandi kumbi ibintu birateguye. Birateguye. I unthinkable operation bayikuye kubongereza nubundi. Baravuga ngo preemptive attack by West against Soviet Russia at the conclusion of World War II. Ni iyi ngiyi abo mu burengerazuba bw'isi bayipanze ku Burusiya. Sibyo? Ariko ntibayikora. Si ku bwa Churchill. Winston Churchill. Noneho Abarusiya baracyafite ya nzika, ariyo mpamvu nahereka rimubwira inzika y'Abafaransa. Abarusiya barabizi ko nubwo barwanye ku ruhande rwabo mu burengerazuba bw'isi, bagapfusha umubare w'abasirikare abo mu burengerazuba bw'isi batigeze bapfusha. Uburusiya bwarwanye intambara itari yabwo, bupfusha abasirikare bariya batigeze bapfusha. Barangije ntibabizirikana, ahubwo barwanira ku burimbura. Niyo mpamvu bagiye gukora iyo operasiyo bakayitirira iyabo. Yego. Wabyumvise? Abo bantu ntabwo babakina. Bakavuga ati nabo rero bakubwira bagusezeranya bazaba bari munsi y'amazi. Njye natekereza ko Medvedev ari kwikina nk'umusirikare, umuntu wabaye perezida. Medvedev ni umusazi, si nka Putin. Cyoza abantu baraje abantu ke ngo namwise umusazi. Oya, mfite ya urugero. Anoje mumenyera terime zanjye, hari terime nkoresha mvuga ko umuntu atagira imikino. Urangaje umuntu akoresha, abajye banayibona ariko. None se ubu hano twapanze kuri buze gutukana. Medvedev uzi igituma mutinya. Uzi ko Medvedev ameze nk'aho ari we watinyuye Putin. Urumva kuvuga ngo NATO, some of NATO's warnings are bluffs. 2008 batera Georgia, ntabwo ari we wari perezida se. Yego. Nyuma yaho se so Putin yaboneye kujya asuzugura OTAN akajya za Syria. Niwe wamubwiye ko biriya bintu bya OTAN ari bluff, ni ibintu bidahari, ni ibyo kudukanga batubeshya. Si wese wabitangiye 2008 bwa kuko Putin aza ku butegetsi yatangiye akomakoma OTAN yinginga yibwira ati ko muraba ko turi abantu beza dushaka kuyoboka, baramuheza arabanza yirangiriza iby'abacecene. 2008 batera Georgia ngo uyu mugabo wari uhari ku butegetsi. Cya kabiri mvugo n'ibikorwa buri gihe sindamubona beshya. Noneho ejo bwo bavugaga ko Uburusiya wa mugabo wa muvisi minisitiri w'ububanyi n'amahanga ati rwose twageze aho twari dufite uburenganzira bwo gukoresha kirimbuzi, ariko ntitwazikoresheje. Alexander Fomin. Ntitwazikoresheje kubera ko kuba baraje muri Kursk, kwebwe kuba baraje muri Kursk dufite impamvu kandi zemewe zo gukoresha izi ntwaro, ariko ntabwo tuzikoresha, turacyihanganye. Atukwihangana kwacu ntabwo kuri limitless. Nubwo mukomeje kugutestinga ariko kugize igihe kuzageraho kugahagara. Cyari igihe bigera rwose bikanga pepe. Yego. Bikanga. Aba bantu rero match bari kugenda baduha umukino uremereye rwose. Ibyo ni ibyo yanditse kuri X, aravuga ngo hypersonic missiles zacu zizafasha nibiba ngombwa, kano kanakunze kugarukaho ndetse nabonye ari n'umurongo washobora kuba warafashaho mu Burusiya, baravuga ngo nibiba ngombwa. Niba ngombwa kubera yuko yanabivuze nyine uyu Fomin avuga ngo twembi dukomeje kwihangana kandi ntabwo twumva gukoresha intwaro kirimbuzi biri ngombwa kuko tuzi ingaruka zabyo. Kiev twanayigira a giant melting spot tutanakoresha intwaro kirimbuzi kuko dukomeje kwihangana. None uyu nawe aravuga ngo nibiba ngombwa tuzakoresha. Ubwo basubizaga nyine kuri kuvuga ibyo basubizaga kuba abantu bari kugenda bavuga bati rero Uburusiya buri gukanga, Ubwongereza buzafasha kandi Ubwongereza minisitiri Stama ari ku gitutu cyane cyane amubwira ati fasha. Ntabwo ari gupfa kubivuga gutyo gusa kubera icyo gitutu akiriho koko. Batanu bahoze ari abanyamabanga b'ingabo mu Bwongereza, abaminisitiri b'ingabo. Ubwo ndakubivuga ko babivuga ariko burya ngo byumvikane muri context yacu. Mbizana mu by'iwacu. Muri context ya nibyo urakoze. Muri context yacu nyine nubwo uramuntu ari ku rwego rwa ministiri. Aba batanu bahoze bari muri izo nshingano twavugaga, ekivara ya ministiri w'ingabo dushyize muri context yo mu Rwanda n'ibindi bihugu bibyita gutyo.
bakomeje gusaba cyane badahagarara ministri w'intebe w'Ubwongereza Keir Starmer kwemerera Ukraine gukoresha intwaro ndende no zitera zirasa kure babahaye by'umwihariko Storm Shadow Bombs ku butaka bw'Urusiya. Baravuga ibi ngibi ko nibidakorwa bizatuma Urusiya bwo bukora ibisa nabyo mbere, niba atari ukumushuka ubwo nuko mugirira neza. Ariko abo ngabo barimo abo batanu nakubwiramo bamwe muri bo abari prominent, umuntu ubarigeze kuba ministri w'ingabo muri kiriya gihugu cy'Ubwongereza cyangwa ikindi cyacyo cyose, abari umuntu ukomeye, harimo Grant Shapps, harimo Ben Wallace, harimo Gavin Williamson ndetse na Liam Fox n'abandi, ndetse na Boris Johnson we wabaye PM w'Ubwongereza nawe ari muri abo ngabo. Karukoza yego karukoza. Ubundi inosi ari igihe isi igira abayobozi bazayiremera ishyano, umugani wabyandi ngakamasa kazaca inka kazivukamo. Muri inosi Boris Johnson mufata nka Winston Churchill. Ariko nani Johnson ntahantu ubona yenda wena guceye mu ijambo rakomerezaho, ntahantu mu bijyanye n'imikorere ye n'imivugire ye n'imi agiye kuba nka Trump. Trump mumubona mute? Trump mu gihe cyatangije intambara zingahe? Cyakira nk'intambara imwe Trump yatangije. Ndavuga mu bijyanye n'imivugo y'imivugire yihariye. Imvugo za Trump, Trump ashobora kuvuga ibintu bikomeye kugira abahabye ariko yajya gukora agatekereza. Kandi ibyo bintu sinzi ubizi ko no mu buzima busanzwe biryoshye cyane rwose. Buriya ahubwo njye buzangereranye na Trump. Yewe segonderi najyaga nkoranya abantu bavuga nigereka nkujwe iburi. Yewe munyegeri mba kubitira umuntu, nkoza mu rushyira umwe surebe ko ngabuka. Usunyibutsa. They are eating our dog. Eating our dog. Iyi ndirimbo yariye hit imaze kurebwa kuri na miliyoni imwe n'ibihumbi magana ngahe. Uriya mugabo wayikoze yashyizeho ko abantu ibi byari used content. Yego. Abantu bazajya bayikoresha amafaranga azajya avamo azajya ajya gufasha imbwa zo muri Springfield, imbwa ni pusi ko bazajya bakoresha mu kwita kuri pets. Sibyo bira ni bikwereka impact. Ni indirimbo yabaye hit abantu batabizi. Johnny Trump ari muri deba ndimbo moze nyireba mu kanya ari muri deba avuta ikoraho umugani cyano riketa ye kandi ya ka kantu kadafunguye kwita inkora ari muri deba na Kamala Harris yashinje abantu bahitwa Springfield ni muri Ohio ko bari kurya imbwa z'Abanyamerika n'amatungo avuga kubimukira. Ndetse yanavuze sinzi ubwo ukuntu tubikomojeho yanavuze ko naramuka towe azatangira icyo yise mass deportation ahereye muri Ohio. Urumva Ohio ni imwe muri leta ziri mu majyaruguru ya Amerika zikora ku kunyanja nako ku kiyaga cyitwa Eric iba mu majyaruguru bigenda n'inzi ngiba mu majyaruguru mu majyaruguru rwose ikora kuri zahera muri Ohio naho haba bimukira benshi se abava cyane cyane muri Canada. Buriya muri Canada haba bimukira benshi cyane muri Mexico bo yangari abo muri za Mexico n'antu zabazamo abakariteri rega uburyo bwose epfa kuri immigrant we ntabwo abashaka ruvuga ngo baturuka muri za Toronto bagaca muri iyo icyo kiyaga cyitwa Erie kinini rwose gikorwaho na n'umujyi witwa Cleveland umwe mu bakira immigrants benshi bavuye hara muri Canada binjira muri America mu buryo butemewe. Rero umugabo witwa Trump washobora gukanga nyine bimwe byitwa ngo no gukanga ariko yajya gukora akashyira akabari realistic. Nese Trump ubushize ntiyakubwiraga ati nge nto ati Putin yonza kuba ndi president ntiyari gutinyuka gutera Ukraine bati kwerekeza ati yari kubaza ko nge nahita muhonda ati nge buri bushinwa no burushye ntibanyinisha ako zicya bakora we arabegera bakaganira ku butegetsi bwe se nitwabonye uko yabigenje ako yamamaza yatubwiraga ko azabasekura. Trump ntabwo ari umuntu w'intambara ntanabikunda ntibakamushyire mu matiku y'intambara. Ni ukuvuga ngo Trump waravuga yajya gukora agatekereza ariko Boris azi kubwira Boris arabikora aravuga akanakora Boris na oya ahubwo Boris akora ibiremereye kurenza ibyo avuga. Mvuga se Boris ni umuntu mubi? Boris umwana mwiza uretse kuba urushya arandi bigezo na Boris abo umuntu mubi. Umutegetsi wibuka ko ashyira abantu muri lockdown wakanyinyweri wagategura sho private pussy party
batangazamakuru batangazamakuru no bazakora ibara ntabwo ikibazo no wowe ikibazo no mufotoye none se warashyira muri lockdown niwe ndabakimaka gutomera wari very serious niyo mpamvu ubona stamai ari kugitutu nkubuze kureba NY Times Post hari inkuru ifite umutwe uvuga ngo Zelensky hails Johnson's one of Ukraine's greatest friends NY Times ubwo si New York Times ra New York Times biba biri ni full. Iki ni kindi kinyamakuru ntaritaho. Ako New York Times ibiri muri iri full kuko na logo yayo numva nyizi mu mutwe. Bakavuga ngo Ukraine president ubwo inkuru bari kuyikomeza. Volodymyr Zelensky has branded Boris Johnson bagashyira quotation mark one of his greatest friends as he continues to ask the UK for more support in his country's war with Russia. He revealed that he met Mr. Johnson while at the annual Yalta European Strategy Forum and thanked him for unwavering support since 2022. In a message shared on X, Mr. Zelensky added, I am grateful for his attention to Ukraine and support in providing the necessary international assistance to Ukraine since the beginning of the full-scale invasion. Ukrainians always remember those stand by them. Aravuga aya magambo ntabwo nyavuga mu Kinyarwanda yose ariko arashimira ko n'ubu baherutse guhura mu nama ya Yalta akamushimira ko kuva muri 2022 yababaye hafi kari umuntu wumva kandi akifatanya n'abanyayikirene aravuga ibyo mu gihe uyu mu perezida gufata umwanzuro wo kubemerera kurasa ku Burusiya biri kumugora kubera igitutu cya Biden ubwongereza burabishaka buri committed cyane ariko Biden we yikanzemo mugani wa mwana afunze kandi we siwe boss wumvise ugize ubwoba kandi nuko noneho Johnson ushimirwa aho uje wumva politiki ibera umukino uryoshye ari mu bari gushyira igitutu kuri bosi ngo ni mukore ibishoboka byose mureke uburusiya tuburase regardless ingaruka kuko ni tutaburasa mu baya sana ubwo buzaturasa mu baya sana ubu ejo nibizagutungura utangiye kubibutsa ati bimurimo ni appeasement policy muri gushimisha uburusiya kandi twandabikoreye Napoleon nawe ntabwo yigeze yumva yabaye ntashimwe ubwongereza ubwabwo birashoboka ko bwabikora Amerika itari kubyumva. Ubwongereza bubikoze n'undi Amerika yabibikoze. Niyo mpamvu babanza kujya gukonsidera. Ndakubwira impamvu. Niyo byakorwa n'Ubufaransa na Amerika yabibikoze. Ibyo ni ibihugu byose biri muri OTAN. Kandi Uburusiya bwasubiza, my friend, bwasubiza. Bwasubiza. Gusubiza ku Burusiya egari ku activa ya article ya 5 muzigenga OTAN. Ivuga ngo umwe moya napigwa tunapigwa shiye bote sibyo akazamo ko gutabarana nundi byaba ari gutangiza intambara ya OTAN Amerika rero idatabaye muri ibyo bihe ubona ibihugu byose byamaze gusuna byazinze imirizo biri kuvuga bitire kareka ntiwabonye byabaye kuri Anthony Blinken ejo ndari muri Polonye ibihugu byazinze imirizo ariko mbere yo kutujyaho ivi cyo nari nkubajije ubundi bariho baramubwira bati aba batanu bahoze ari ba defense ministers cyangwa se secretaries baramubwira ngo harimo na Johnson na Boris Johnson wa IPM baramubwira bati wowe regardless ibyo Amerika irimo byo kuvuga ngo yamuye muri wowe bikore nabazaga wowe ubona ubwongereza bushobora kuvuga ngo nubwo Amerika mwe mutari kubyumva twebwe twagiye ntabwo nibabikora aba bantu barajijisha uzamenye ko babiziranyeho ubwongereza se burahari Amerika idahari barajyana ni pete na kidori ntabwo ndabona impeta yasize urutoki rero warukomoje kuri ibyo bya ibyo byo guhindura imitekerereze guhindura ibyo abantu bari kwitega ku bihugu mu bijyanye n'iyi ntambara iyo mu Burusiya na Ukraine muri Polonye byafashe indi ntera aho umwe mu bagize inteko ishinga amategeko muri kiriya gihugu cya Polonye yagize gutya akavuga ati twebwe ntabwo tugushaka hano wowe Blinken get lost uravanga uyu nguyu yitwa
Grace Goes Brown. Brown numwe mu bagize inteko ishinga amategeko ari mu gihugu cya Poland. Agize ari mu nteko ishinga amategeko y'umuryango w'ubumwe bw'Uburayi. Ariko numunya Poland. Ye urakoze. Gusa yabaye umudepite hariya muri Poland. Urakoze. Ejo wundi yamaganaga yivuye inyuma uyu mugabo mbuga turi kutuzanira ibyago. Umva umve n'umushinya avuganaga kandi yarahari. Umva. Brinken ta. Soon as possible. Vuba. Vano. Get lost. Bura. We don't want you here. Ntabwo tugushaka hano. We don't want. Ntitugushaka. We don't want. Ntabwo tubishaka rwose. Polish people. Ntidushaka abaturage ba Polonye. Bapfa kubera intambara zanyu. Urakoze cyane. Bapfa banishura. Bapfa bishura intambara zanyu. Ati urakoze cyane. So embarrassing. No kuvuga ngo iyo bibwiye abantu ntabwo bashaka kubyumva byoroshye. Izi ntambara siza abanyaburayi barazigemurirwa. Bikarangira abana babo bapfa. Ejo si niwambwiraga ibya Finland muti twikanzemo. Ejo twagarutse latest yari shows wo mu Budage. Mu Budage. Ibihugu bya Otani byakitsemo ibice kubera iki kintu. Iyi ntambara ntibayishaka. Ari na ushobora kujya kubona ari bimwe nakubwiraga ubushize ukanseka ukabonira abaye intambara ya Otani n'Uburusiya ibihugu bimwe bitangiye kubwira Uburusiya biti mudusezeranye ko mutaturasaho natwe nta ruhare tugira mu kubarasaho wibuka bya bintu tuvuga ngo urupfu rwa benshi n'umunyenga hari gihe rutaba umunyenga njye nibuka twiga secondaire hari gihe babakubitaga ka weekend twe twize mu bigo bya bihaye Imana rero ho bandikaga ibintu kuri billet d'excuse ukagira ngo wafashe nko ku ngufu cyangwa warashe wajyanye abana mu gisirikare bya biza ku bantu b'abanyapolitike ngarashinjwa kugumura rubanda gukwirakwiza ibihuha kugambanira ubutegetsi buriho ibintu byinshi nyine tuvuga handi na mama wawe tavuga ati mana ndakwibutsa neza ko watumye isikeka ku uyu muntu namubyaye ariko atari nyinshi bimwe mu byaha bikomeye ni ibyaha byibasinye ku muntu ni ibyaha by'intambara ibyo biri mpuzamahanga ibyo n'isi yose iragushinja ariko by'ubunamo n'abagushinjura buryo ko nta muntu ukora ibyaha mpuzamahanga nta mahanga amushyigikiye ibyo rero byo biba bikureba lokali na sosiyete ikahita igukatira nta n'urebye noneho ibyo uvuga ngo urupfu rwa benshi ni umunyenga hari ukuntu mu bihaye Imana bo bakwandikiraga biye y'uburemere bumeze gutyo Rereve nta kiruta Imana Jean Dodier est exclu temporairement pour motif insolence notoire accompagné par indiscipline impardonnable prise fréquentation régulière de restaurants non autorisés il reviendra après 20 jours accompagné par un para bagasinya kakaba kangana gutya ari gato nakashi kandi bari abavandimwe bazi kwandika ako rero wagira ibyago mu Rufaransa rucyo ukaba wumva uburemere bw'ibyo bintu ukabuzwa n'umubyeyi ufite abyumva urwo Rufaransa ruzi mukiri mu modoka mutashye nimba mwari bariyerwe mwari muzize restaurant gusa ko mwagiye kurya ubugari watahaga wumva ibintu ari amahoro yego mwagira muri gara ho muviramo amahoro kagapanyuka bagera muri metero 30 mbere yo mu rugo kabiri byunzwe sasa nk'umuntu babwiye ati positif. Leri bibu na fiyo. Yisanze hahantu rezilita zibaye positif. Nibigutunguri. Bimwe bitangiye kujya bihamagara bimwe bikihamagarira i Moscou, bindi bigamagara mu nshuti z'i Moscou bikajya bivuga biti rwose ni muci inkoni zamba uko mutureba turabana beza uretse abantu baduteranya ubundi ibintu by'intambara turabikunda ariko mu busanzwe tujye tubarwanya nimubona ko bituruka hakurya y'inyanja ya Pacifique si hirya kure hari ubwo ari hano sosa ibihugu bya ariko uvuze ikintu gikomeye ibihugu bya Otani byacitsemo ibice cyane fata Finland yayamanitse Hongiriya yaramanitse. Ubutaliyani bwaramanitse. Sibyo? Ubuholande buzinga umurizo. Among key players, sibyo? Harimo Poland. Wabonye ubushize ivuga iti intware nafize nafu nta zindi twohereza. Ibyo byatangazwaga na Minisitiri w'Intebe Donald Tusk. Sibyo?
Perezida Andrzej Duda nta magambo menshi afite. Wongere ikitwa Turukiya cyo kibereye muri muvu zigira muri BRICS. None subwo otani mbwira undi muntu uri active haruta ari umufaransa umwongereza na Amerika. Isigaye rero intambara isigaye ya UN Security Council. China plus Russia versus France, UK and USA. Amerika. Abandi z'ubundi bakoraga iki? Kubaze mu bihugu ukuyemo ibyo bitatu mubwiye byo muri otani bifite agafu bishobora gutanga contribution ifatika ni Turukiya na Polonye harundu zisukaze mu gisirikare ubutaliyani wiruka gukara mu bihe bya Benito Mussolini ibyo ubu rwose ningaruzwa muheto even ndagushimiye cyane kandi nshimiye nabo twabanye wakoze cyane